Ndagira ngo noneho ibi ngibi nongere mbivugeho. Gukomeza ibi bikorwa bya kinyamaswa ku baturage bacu mu by'ukuri biragaragaza ibigiye gukurikiraho, kandi rero byakomeje kugenda bikura umunsi ku wundi. Kuri ubu rero noneho bamaze gukora lisite ndende y'ibyaha bari gukorera abaturage bacu. Ibyo byose birakorwa n'umuturanyi wacu ku mpamvu z'uko uyu munsi uwo muturanyi wacu ararikiye cyane umutungo kamere w'igihugu cyacu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo kandi ndibutsa ko nta kintu mu by'ukuri twabikoraho mu buryo bwa politiki, kubera ko ntabwo ari kurwana iyi ntambara ashingiye ku bibazo bya politiki, ahubwo u Rwanda rurakora ibi byose ku gihugu cyacu ku mpamvu z'umutungo wacu kamere. Ikindi kandi, ndagira ngo nongere kubibutsa ko iki gihugu kiri gukora ibi byose ku mpamvu z'ubukungu, kandi bashyigikiwe cyangwa se bari inyuma, aba bari inyuma ni ibihugu rutura, ni ibihugu bitandukanye ku isi bikomeye bibari inyuma. Niyo mpamvu rero nongera kubaha ijambo ryanjye: ntabwo tugiye guhagarara, oya. Ndabasezeranya neza ko iyi ntambara twatangijweho ubu tugiye guhaguruka tuyirwanye, kandi rero iyi ntambara tuzayitsinda ku kiguzi cyose bizadusaba. Je vous garantis que nous gagnerons ce combat, quoi qu'il en coûte.